Ingofero nziza y'ababyeyi, bati ntuzongera kumva izuba ukundi, warabyaye umwari mwiza nk'uyu, mufatanye nta kibazo. Fataho rwose, bafate ifoto, papa areba cameraman, ntarebe hasi, reba hano. Aranezerewe, arambwira ati: "Abagabo bamfashe dukome amashyi kuko ndanezerewe rwose." Hanyuma iyo nshyimbo nayo muyimushyikirize, ntuzongera kumva agasozi kazamuka ukundi. Muyifate isa n'iberamye ukuntu, yego, mureba cameraman afata ifoto nziza, mama atambuka yigira hafi, banezerewe rwose. Arakoze cyane papa. Nushaka, arambwira ati: "Mfite urwandiko nandikiye abana, reka nanjye mbanze mbashimire." Bahuze ibiganza, hanyuma abashyikirize buriya butumwa. Ariko cameraman, iriya foto y'urwibutso abanguke azayifate, atambuke rwose, iriya foto azayifate mu gihe mama ari kuza. Bareba cameraman, bafatanije bombi bakira iriya mpano. Arababwira ati: "Bana banjye, ndabakunda kandi muranyizihiye." Arakoze cyane papa. Ngwino tube duhagararanye hano, mama atambuke, mama atambuke, hanyuma abana bamushimire. Papa, uretse kugenda uhagaze hano hafi, mama atambuka, tambuka ugende, nushaka wivunyeho, hanyuma uhagarare hagati y'abana bagushimire. Nushaka ubaramutse rwose, nta mategeko abihana, ramutse umukwe rwose. Arambwira ati: "Ndamwakiriye kandi ndamwishimiye." Hanyuma Uwera ati: "Mama, ni ukuri mama, y'amezi 9 wari umwite rwose, warakoze." Ahagaze hagati, abatwaje igiseke dewo batambuke babe hafi rwose kugira ngo ashimire umubyeyi. Hanyuma base n'abakibiramitse kwa kundi, bagicishe bugufi. Abafata amafoto baraza, bambwiye yuko bifuza ko ababyeyi nabo baza kuba bahareba, baze kumfasha bagaruke hano hino. Arakoze cyane. Hanyuma mumwakire mama, mumwakire rwose, mumwakire. Ati: "Nanjye reka mbanze nshimire abana." Bahuza ibiganza, bahuza ibiganza, hanyuma bamushimire. Hanyuma ababyeyi bombi batambuke, ababyeyi bombi, papa na mama, mutambuke dufate ifoto y'urwibutso yanyu mwese. Mama, buretse gatoya, dufate ifoto yanyu mwese. Mama arahagarara iruhande rw'umukobwa, abana bahagarare hagati, papa ahagarare iruhande rw'umukwe. Yego rwose, hanyuma murebe kamera.